Yo aravuga ati ngewe narababwiye ngo buri wese avugishwa indamu ndetse n'indonke ngo akesha kuba His Excellency Paul Kagame ari ku buyobozi ngo barareba rero ngo bakabona avuyeho ngo imbehe yabo yakuwa mati none se ngo urashaka ngo secretary d'etat muri Minaroke avuga iki kaboneka Fazirise ati ndetse n'abandi bafite imyanya ikomeye ngo bavuga iki ati na Evode muzi byo yirwaga avuga ku butegetsi buhari ngo ibyo avuga natwe nta utabyumva ngo abitekerezeho ati cyonzi ni kimwe ati nanjye His Excellency aje akankura ku bwarimu akangira gitifu ati why not ntavuga nkabo ati gusa rero Son Excellence afite ubushishozi nawe ngo azareba igikwiye. Oyati Flash hello yego mwaramutse yego nanjye nitwa Deo yego Deo nahoze numva amakuru ganye n'ihindurwa ry'itegeko nshinga yego numva nanjye nk'umunyarwanda ngomba kugira ikintu mbivugaho. Ngaho tubwire amagambo make naho kuvuga ngo ku rwanjye ruhari numva itegeko nshinga ritagomba guhinduka. Kubera iki? Kubera ko nicyo barishyiriyeho. Niba bumva ko barishyizeho kugira ngo bajye barihindura uko babitekereje no ko baryamye bakabirota byari kuba byiza baryihura bikabaho ngaho nyine umuntu akajya akora ibyo yishakiye. Ariko baravuga bati Perezida Paul Kagame yakoze ibyiza bityo agomba gukomeza. Erega mu Kinyarwanda baravuga ngo nta nkumi yigaya. Erega mu Kinyarwanda baravuga ngo nta nkumi yigaya. No kuvuga ngo yakoze ibyiza ariko atekereze ko n'abandi nabo bakora ibyiza nk'ibyo yakoze kandi bakabirenza kubera ko ntago ari ababona. Urakoze cyane. Flash hello yego ndimo ndabumva yego natwe turakumva. Ikintu ntemanyaho ntago igihugu nuvuga ngo cyakanye kikabubwami. Ayo mafaranga bakoresheje bajya guhindura itegeko nshinga bya referendum barayakoresheje ibindi nimba igihe kigeze nazeho n'abandi bayobore. Urakoze cyane.